Nkuko mubizi cyane amazina yanjye nitwa Nshimiyimana Blaise. Uyu munsi tugiye kuwagaragariza neza umuhanga nyakuri. Ushobora kwibaza cyane ati se umuhanga nyakuri ni muntu ki? Umuhanga mu kwambara yambika ururimi rwe. Umuhanga mu kubana yirinda kubangamira undi. Umuhanga mu kubika abika amabanga. Umuhanga mu kugenda agenda adahemutse. Umuhanga mu kubaka yubaka icyizere. Umuhanga mu gukiranuka akiranuka ku mafaranga. Umuhanga mu igenamigambi ategura iherezo rye. Umuhanga mu gukoresha yubaha umukozi we. Umuhanga mu bumenyi yiga kwiga cyane kurusha kwigira abamenya. Reka nongere mbashimire cyane nk'uko mubizi nitwa Nshimiyimana Blaise. Kora ku ijambo ryanditseho subscribe ukomeze kubana natwe umunsi ku wundi.